kandi amahise tugira ijambo rikomeye ari nabyo ubuhamya bw'uriya mukobwa we utabarutse byose bijya bishoboke umwizera. Niba hari ikintu coroshe mu buzima tubayeho ni ukwizera. ubu twese ntitwuzuye hano hasi no hejuru, ntitwaje mu materaniro na mu gitondo siko byari bimeze. hari umuntu wararume yabyutse hamagara maze mu materaniro, hari umuntu foswe mu gitondo yohereje mesaje guze guterana, ntawe foswe cyangwa ararume ijya yizera ko twebwe twese turi buze mu materaniro, igakora afishe cyangwa ntiyikore, igatumiza umuvugabutumwa bakarepeta, bakarara mu cyumba cy'amasengesho kuwa gatanu barimo gusenga, hanyuma ku cyumweru bakizera ko nibagera hano bababona mwese mungana gutya kandi ntabwo bahamagaye. Kwizera. Ariko Imana yambwira ngo humura ntutinye, ndi kumwe nawe. Nunyura mu mazi ntacyo azagutwara, nunyura mu muriro umuriro uzowunyuramo, n'ibishashi zawo ntacyo bizagutwara ukagira ubwoba. ariko niba twizeye gutararume rufoswe namwe mu matorero murimo, tugatanga ibiterane, tugatumiza abavugabutumwa, tukabishurira indege, ariko tutagiye tubona konfirmasiyo ya buri muntu wese atubwira ngo naza mu materaniro, ariko tukabyizera kandi bigakora. aba ari nako uzajya wizerera bya bindi wagiye wandikira Imana ukayibwira ngo Imana ndashaka iki n'iki Imana izabikora.
turashima Imana umugoroba mwiza duteguriye kugira ngo tuyiramye tuyihimbaze twibuke imirimo yayo yakoze mu buzima bwacu. Igice cy'umwaka kirarangiye, Imana nta deni igufitiye, yarakoze, yarakurinze, uri amahoro, umuryango wawe yarakugaburiye, yarakwambitse, urasa neza, umeze neza, icyubahiro kibi cy'Imana ya Isirayeli. Ndashimira ubuyobozi bwa Alarme bwadutumiye kugira ngo tuze kuganira ijambo ry'Imana. Bayobozi muyoboye Alarme, abanyamuryango ba Alarme, turabashimiye bivuye ku ndiba y'umutima wacu kubwo kutuzirikana kugira ngo uyu mugoroba dufatanye n'abera bose kuramya Imana ya Isirayeli. Munyemerere tubaha amashyi, bagize neza kudutekereza kandi ndahamya neza ko ni ukuri Imana ya Isirayeli iranezeza imitima yacu. Ushaka gutahata ngeze nk'ikibazo cy'abantu aho kugira ngo bakuzirikire ahantu n'ubundi umutima wawe atari buri, imiryango irafunguye utahe. Ariko nimba uzi ko waje kuramya Imana ya Isirayeli, muzi ko tugiye kwambuka ku kwezi kwa karindwi, wabinganya iki? N'imbaraga zawe zigiye kwakugeza amasaha 2 cyangwa 3 arakurambira kugira ngo uramye Imana uyibwire ngo Mana dore ngiye kwishukunya mu kundi kwezi. Utahatahe ariko uzi icyo Imana yakoze mu buzima bwe, ni ukuri turambirwa. Usome ijambo ry'Imana, Pastor Ben fasha cyangwa undi wese witeguye usoma nta kibazo. Matayo igice cya 17 umurongo wa 19 na 20. Tuganire umuyobozi wa gahunda wampaye umwanya munini kabisa. Umunsi w'abagore bayoboye bakabwiriza, nabonye n'abatangiye kuramya muri Alarme ari abadamu, kandi abadamu nibo bantu ba mbere basigaranye na Yesu abagabo bahunze. Ntukajya musuzugura abadamu, ni abanyembaraga. Ahandi ibintu bitameze neza umugore ajya ahahagarara nk'umunyembaraga kandi agaragara nk'umukangebeke. Soma Matayo 17 umurongo 19-20. Umurongo wa 17. Igice cya 19 cya 17 umurongo wa 19 na 20. Aravuga ngo maze abigishwa begera Yesu, baramubaza bati yego, iki cyatumye twebwe bitunanira? Ese ni iyihe mpamvu igituma twebwe tunanirwa kumwirukana? Arabasubiza ati, abaha igisubizo cyiza ngo ni ukwizera kwanyu guke. erega ni ukwizera kwanyu guke. Ndababwira ukuri yuko mwaba mufite kwizera niba uri muri aya materaniro ufite kwizera kungana n'akabuto ka Sinamu, mwabwira uyu musozi muti, ushobora kubwira imisozi iri mu buzima bwawe ngo va hano uje hirya wa va hano wigire hirya, umusozi wahava kandi nta kizabananira. Ariko bene uwo havanamo n'ikindi, nta kindi kijya kimukuramo keretse gusenga no kwiyiriza ubusa. nakira ijambo ry'Imana. Soreza muri Mariko 9:23. na gatatu. Haravuga Yesu arababwira ati, ngo uvuze ngo niba mbishoboye, byose bishobokera uwizera. byose bijya bishobokera umuntu ugira kwizera. Haleluya, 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 haleluya. Ndanezerewe kubw'uyu mugoroba wa none, kandi ikintu kinezeze gikomeye ni ukubera ko ngiye kuvuga ubutumwa butandukanya ukwezi kwa 6
utwinjiza mu kwezi kwa karindwi. Icyo nicyo cyanejeje. Muzi impamvu zanejeje? Ni ukubera ko wowe naje hari ibyo tugiye kurema muri aya masaha make arabe yaduteguriye kugira ngo turamye Imana, ariko tunayibwira ngo Mana tugenda nanone kwambuka. Rero turongeye turamukeneye kuko twebwe ntitwuzishoboze. Kuvuga ijambo rivuga ngo shobora kwihuta cyangwa kwitonda cyangwa akavuga ibigusize. Ijambo rivuga ngo kwizera kutuzanira ibyo twebwe tutari dukwiriye. Kwizera kukuzanira ibyo ngewe nawe warebaga ukabona ari ukuri ntubikwiriye, ariko kwizera kukabikuzanira. Ubundi ijambo kwizera ni ijambo ryoroshye kandi rikomeye. Muri igice cya 11 batanze definisiyo, baravuga ngo ni ukumenya ibyiringirwa udashidikanya ko bitazabamo, kandi niko kujya kuduhamiriza ko ibyo tutarebesha aya maso ari ukuri. Kwizera. Ubundi kwizera ni amaboko ajya agenda akagera mu bubiko bwihishe bw'Imana, hanyuma akajonjoramo ibikwiriye n'ibigukwiriye akajya bikuzanira. Kwizera. Kwizera ni ikintu kijya gikorera mu bidashoboka, mu zananiranye. Ntabwo kwizera kujya gukorana n'imbaraga zanjye n'izawe arizo dushoboye gukora. Oya. Kwizera ni ukubanza ukikuramo imitekerereze yo kumva ko Imana idashoboye. Joruwe tegeka zose birera. Joruwe tegeka zose birera. Nimba ijuru rigira ibyo bizabitegeka bikemera, niki twabwira Imana dufite kwizera ikakenanirwa? None ntabyo ufite, yewe ntabyo ufite, ndimo nivovotera Imana tutarabikora. Ijuru ryarabereye rizembe ryarakiza ryarahera shimara ubihena sikamiwe. Usiko hari umunsi Sara yirebeye kuko nawe wokwireba wayikontorere gutyo asanga imyaka 90 irageze. Irageze neza 90 za menopause utorana zibiri. Hanyuma Imana yaravuze Joruwe imyaka yamugendanye yarabaye umukecuru, ariko Imana yaravuze Joruwe kuri byose ibyo bishobokera gusa
ufite kwizera. Yarireze asanga gahunda yo kuja mu mihango yararangiye, hanyuma matrisi kikiri matrisi ishobora kwakira umwana mu nda. Ariko ijuru waje yihebye wabwiye Imana kuva mu kwa mbere, none ukabweza itariki 29 Imana itaragusubiza. Juru we ukuri ko turategeka uwizeye. Nimba ufite kwizera kungana n'akabuto ka sinapi, ushobora kubwira umusozi nka Mo Kigali ukayibwira ngo Mo Kigali we singushaka, ndagushaka he Tanzania. Umusozi ukabyumva ukimuka ukagenda. Juru we mu buzima tujya tugira amasengesho menshi ariko tukagira kwizera guke. Niyo mpamvu ibyanje bitarasubizwa, ni nayo mpamvu ibyawe nawe bitarasubizwa. Tujya dusenga amasengesho menshi yo kwiyiriza, yo kuja mu mazi, yo kuzamuka imisozi, ariko kwizera ni ntako. Kuko Bibiliya ntizi benshi kandi bajya bavuga ngo akabuto ka sinapi niko kabuto gato mu mbuto zose zibaho ku isi, kuba gato ariko niko Imana igidusaba. Sara yirebye abona inda ye n'umwijima n'icuraburindi. Erega niyo mpamvu yari arimo ajya gufasha Imana, abwira Aburahamu ngo iyo araje ushake Ishimayeli umushakazi ahari, dufashe iyo Imana yavuze kugira ngo ibyo yavuze ibisohoze. Juru we tegeka userebera. Juru we impinda y'umugore w'imyaka 90 yarabashije gusama imihango itakiza. Hanyuma yo gusama akarwarire kwe ntirimwice, akaja ku bise. Bibiliya nta sezariye n'igifu. Ku bise umugore w'imyaka 90 akikanira, umwana akaza. Ntibivuga n'ibiro Isaka yari afite, ashobora kuba yari afite n'ibiro 5, ariko agasukuma kubera kuko ijuru ryaravuze. Imana itosubiza ibi Imana igikorera ubumana bwayo mu nda y'umugore utakikira matrisi koro kaharemera igitangaza. Umwana agakura, mukecuru atarananirwa, umwana akavuka akamosa agakura. Icyo Imana yavuze kikubahirizwa. Ni ikihe kirimo kukuriza? Ni akazi kananiye Imana? Ni urubyaro yarabaye Sara? Ni urushako yarashingiye Isaka? Ni ingendo Imana ariyo byose. Juru we tegeka userebera. Juru we Imana y'amasezerano imba yarabashije guhindurira umuntu wari indaya kabuharirwe, wanabisoreraga igihugu kimuzi. Ntimumuzi Rahabu
juru we byose bijya bishobokera gusa umuntu ugira kwizera. Ntabwo ari umuremure, ntabwo ari umunini, ntabwo ari utunze amafaranga, ntabwo ari umunyacyubahiro, ntabwo ari uciriritse. Umuntu gusa ufite kwizera niwe ujya ukorana n'Imana. Umuntu ufite kwizera. Niba Imana ya Isirayeli yabashije kubana na Mose akikura mu byubahiro agasezera bakaja kurenganwa n'ubwoko, ijuru ryonanirwa kumva ibyawe uyibwira ku manywa na nijoro ufite kwizera. ubundi soma mu gitabo cyo kubara igice cya 13 n'igice cya 14 Bibiliya igitubwira ngo Imana imaze guhagurutsa ubwoko bwa Isirayeli yabwiye Mose ngo Mose nzakuja imbere, fata ubu bwoko ubujyane mu gihugu nzakubwira. Mose arabyumva kubera ko ikintu cyane niba yarabasha kwikura ibwami yari kunanirwa kumvira Imana imubwiye ngo haguruka. Mose ahagurukana n'ibihumbi by'Abanyesirayeli. Hanyuma ageze imbere Imana iramubwira ngo Mose we, noneho ndagusaba kugira ngo ugende mu miryango y'Abanyesirayeli, buri muryango ujye uguha umuntu umwe, kandi imiryango yose yari 12. Byose bijya bishobokera bya kwizera. Mose aragenda buri muryango ukajya utanga umuntu bizeye, buri muryango ugatanga umuntu bizeye, buri muryango ugatanga umuntu bizeye, bageza abantu 12. Hanyuma Mose arababwira ngo mugende, Imana yadusezeranyije igihugu yarabivuze, kandi n'Imana itagibesha. None kugira ngo tumenye aho tugenduje nimubanze muje gutata mumenye amakuru ya kiriya gihugu. Juru we Imana ibanza ikatwohereza Mwuka Wera akadutatira ukwezi kwa 7 tugiye kujamo. Abanyamahirwe Umwuka yarabatatiye ababwira amakuru ari mu kwezi kwa 7 n'ukwa 8 n'ukwa 9 n'ukwa 10 kugeza mu kwa 12. Niyo mpamvu tujya tubwira ubu ndashinganye amasezerano aratunze kwizera. Ntabwo ukwezi kuza gutangira ngo ukundi kurangire bataraja gutata amakuru y'ejo hazaza. Niyo mpamvu uza ugenda n'ubwoba bw'abarozi, ni ukubera ko mu buryo bw'umwuka tuzi uja gutata hirya ngo Imana ibanze ikubwire, hanyuma ikubwira ko ishinganye ugendane amahoro, ubugingo bwawe burinzwe nayo. Byose bizashoboka kugira kwizera. Mose arababwira ngo mugende, nimugerayo mutate
icyo gihugu, murebe icyo gihugu ingene bameze. Icya mbere murebe inkike zaho niba zubakishije amabuye. Icya kabiri murebe niba ari abanyembaraga. Icya gatatu murebe niba igihugu tugiye kujamo kigira umweru. ntabwo upfa kugenda gusa, ukaza upfa kugenda gusa ukwezi kurashize ukundi tugiyemo. mu buryo bw'umwuka ujya winjira y'ibiri cyangwa y'itatu, uje kubaza Imana ya Isirayeli ko se Mana we ko soje kuno kwezi hanyuma kuriya kumeze gute? Mana ya Isirayeli we aho kumbaye Imana wa kabiri bizagenda gute? ko nkikiye bimeze gute? uyu Mana azabiki kuratatu kumbaye umugisha ababonye akazi, hanyuma aka kazi urashaka ko mukorera mike. Ufunguriye umuryango w'ingendo, izi ngendo urashaka ko zibyaza mu musaruro umeze gute? ese ko nakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera? yarakijijwe ngo birangiriraho? iki turi mu gukora ibihe tuba dutaka mu buryo bw'umwuka. baragenda bamaze kugerayo ngo barataka, babona bene gihugu amoko yari ahari, harimo amoko menshi kandi bakomeye b'abanyembaraga. basanga igihugu ni cyiza, basanga igihugu cyubakishije iki, basanga igihugu kigira umweru ukomeye. bamara iminsi 40 barimo bazenguruka batata igihugu. nyuma y'iminsi 40 baragaruka, baza gutanga raporo ku babohereje. zose zibishobokera kwizera. nubwira kwizera kungana n'akabuto ka sinapi, uzajya uba mu buzima bwo gutegeka. ntabwo Imana igusaba ibihambaye, iragusaba gato gusa, ariko twarakabuze. tuza dushaka ngo Imana ikore, hanyuma yo gukora inatwizerere, kandi ntibishoboka. isoma Bibiliya, abantu bose Imana yagiye ikorera igitangaza zavaga ku kwizera kwabo. uribuka umugore wamaze imyaka 12 ava amaraso, umugabo yaramuvuyeho, imiryango yaramuvuyeho, inshuti, abavandimwe, n'amafaranga yarashize, ariko umunsi yagize intego arizera, aravuga ngo mukuri nimbona gusakoza ku mwenda wa Yesu ndakira. yarakize ntiyakize? none kwizera kwawe kurihe? turi mu mwaka utoroshe. benshi barimo barayivamo bagasubira inyuma, ngo kubera ko abandi babivuyemo, ngo kubera ko barimo bakubwira ngo byararangiye, nawe nyine ukiyorohereza ngo byararangiye. ntibirarangira, ahubwo nibwo bigitangira. ntabwo birarangira. ibya Yesu byararangiye, ariko ibyaje nawe biratangiye. abantu 10 bafata ijambo, baramubwira ngo Mose we igihugu twakigiyemo, tukigeramo turakibona, hanyuma kirimo umweru, dore n'amaseri twazanye. iseri ririmo ngo ryikoreraga abagabo babiri, bivuga ngo cyari igihugu cyiza pe. ubwo Mose aracyarimo bategera ibyo barimo kuvuga no kwizera kwabo, kandi mumenye ko yohereje 12. barangije baramubwira ngo ariko nubona umuntu akubwiye amagambo ariko akongeraho ngo ariko, uzotinde kuri ariko bya bindi byose yakubwiye ubinyuze mu murongo. byose bijya bishobokera umwizera. niba hari ikintu coroshe mu buzima tubayeho ni ukwizera. ubu twese ntitwuzuye hano hasi no hejuru, ntitwaje mu materaniro na mu gitondo siko byari bimeze. hari umuntu wararume yabyutse hamagara maze mu materaniro, hari umuntu Fosquare mu gitondo yohereje mesaje guze guterana. ntawe Fosquare cyangwa alarme
cyumweru bakizera ko nibagera hano bababona mwese mungana gutya kandi ntabwo bahamagaye. Kwizera. Ariko Imana yambwira ngo humura ntutinye, ndi kumwe nawe. Nunyura mu mazi ntacyo azagutwara, nunyura mu muriro umuriro uzowunyuramo n'ibishashi byawo ntacyo bizagutwara ukagira ubwoba. Ariko niba twizeye gutanga urufoswe namwe mu matorero murimo, tugatanga ibiterane, tugatumiza abavugabutumwa, tukabishurira indege, ariko tutagiye tubona konfirmasiyo ya buri muntu wese atubwira ngo naza mu materaniro, ariko tukabyizera kandi bigakora. Aba ari nako uzajya wizerera bya bindi wagiye wandikira Imana ukayibwira ngo Imana ndashaka iki n'iki Imana izabikora. Ubundi iyo bigeze mu buzima bwacu tuza twumva ko bidashoboka. Iyo ufashe urugendo uva hano ni Butare ugiye gusura inshuti umuryango, ujya utangira kumubwira ngo hagurutse Kimironko nyuma y'amasaha naba nkugezeyo i Butare, kandi ya gahunda dufitanye turaja kureba wa muyobozi adukemurire cya kibazo. Wa muntu akakwizera nawe ukamwizera. Ntutekereze ngo ese urugendo rw'amasaha ane niba Imana idashigikiye ko ngerayo, icya kabiri ese uyu muntu ugiye kunjana nzi niba ataraye mu rumogi, nzi nimba imodoka yiwe ifite amaferi yose ameze neza, nzi nimba umuhanda tugiyemo tutari buhure n'imbogamizi ikomeye, ariko ukizera ko mu masaha ane uzaba wamugezeho kandi bikemera. Ariko Imana yakubwira ngo mu gihe gito ngiye kuguha urubyaro ngo bizanyura. Imana yakubwira ngo nzakugaburira, nzokwambika, nzokurinda, imvi zirinde z'ubuyenzi, kikurinze kiguhagazeho, ukavuga ngo se bizajya biva Mana iyi si turimo n'intambara zigose isi. Kwizera kuke, twizerera mu zo tureba, kandi Bibiliya yavuze ngo kwizera ni ukumenya rwose udafitemo gutekereza mu mutima wawe. Ubundi ndeba kano karabo ukabona harimo move, niko kwizera kugomba kumera. Ntushyiramo gushidikanya, ntushyiramo gutekereza, hanyuma Imana igakora. Abwira Mose abantu twabonye muri icyo gihugu, ni barebare, ni banini, ni abanyembaraga. Icyakabiri ngo twabarebaga tukabona imbere yabo tumeze nk'ubushishi, ngo kandi nabo niko baturebaga. Ese mwumvira buriya umuntu wari wohereje muri misiyo yo kuja gutata, aho wagiye gutata woja kwigereranya n'abo wagiye gutata ngo umenye uko barimo kukureba nawe uri kubareba. Ariko imitekerereze y'ubwoba iza yamikuremera baringa y'ikintu ukakibona nk'ikintu cy'igihangange, kandi imbere y'Imana y'amasezerano isohora zose, igivuga ijambo rimwe gusa bikarema, nta kinanira. Mose arahumva, babonaga mumeze nk'ubushishi, namwe niko mwibonaga cyane. None wa cumi bose bahita babwirira Mose rimwe ngo n'ubundi ese mwadukuriraga iki mu gitutu, ko n'ubundi habaga ivu, kuki mutaturetse ngo tugwe mu gitutu? Abantu batagira kwizera bajya bisabira urupfu, n'ubundi aho barimo bagana barimo batinya urupfu. Ariko abantu bagira kwizera bajya bari mu buzima no mu rupfu. Nituza gusenga umenye uburyo usenga, utandukanye amasengesho wari usanzwe usenga wumva ko
urimo tubwira afite ibyo ashoboye n'ibyo adashoboye. Uwo tubwira ashoboye byose. Kabiri, aramubwira ngo nonaha tugiye kurema indi ngabo izadushorera ikadusubiza iyo tuvuye. Wowe warananiwe Joshua, wowe warananiwe Mose na Aroni, ntimubishoboye kubera ko ubwo murimo mutuganisha ni habi, ariko iyo tuvuye hari habi, ariko byibuse. Mose yumvishije ayo magambo ngo arababara cyane, yikubita hasi atangira kurira. Juru we, juru ukuri imbere y'Imana ya Isirayeli yaremye ijuru n'isi, nta kijya kinanira Imana. Mose baryamye arimo kurira, n'Aroni bibaza base hagiye gukurikira iki, bagiye gusubira inyuma. Ariko nkunda abantu bagira kwizera we, ariko isera kukagira kwizera, kwizera kwawe kukajya kuzamuka kubera ko uwo kwizerwa n'umwe, Imana ya Isirayeli, kandi niyo twizeye. Imana ya Isirayeli ihita ivugira muri Yosuwa na Kalebu, arababwira ngo mbere yuko mutora undi ubasubizayo, nimubanze muduhe ijambo ry'iminota 2. Baduha ijambo. Amaze kubaha ijambo, Yosuwa aratangira aravuga na Kalebu, arababwira ngo ni ukuri Mose, ayo makuru bakubwiye niko kuri, ntacyo babesha habe na kimwe. Icyo gihugu ni cyiza. Icya kabiri kirimo abantu bakomeye. Icya gatatu gifite umweru. Icya kane kizengurukijwe n'inkike. Bivuga ngo kukinjira ni urugamba rutoroshe. Ese niba babwiye ko abakorera Imana aribo boroherwa, ese ubundi munyamubwira ngo Satani yo kwirwanya? Ntibishoboka. Impamvu z'ubona abantu bakorera Imana bahora mu rugamba rukomeye ni ukubera ko iwacu si hano, iwacu ni mu ijuru. Ni mu ijuru, hano ntituri iwacu. Watangira kubona ubuzima bwawe burimo intambara zikomeye, ukajya wibaza ngo se buriya ngo Imana irazi, irakuzi ndetse cyane, ariko iragusaba kwizera. Arababwira ngo ayo makuru yose uko bayababwiye ni ukuri, niko bimeze. Abo bagabo ni barebare, ni abanyembaraga, kandi harimo amoko atandukanye. Kugira ngo tugereyo biradusaba imbaraga, ariko asoreza ku ijambo rikomeye. Aravuga ngo ariko n'abashizeho ariko ngo niba Uwiteka agize gute, tuzagira gute? Niba Uwiteka ari kumwe natwe, ninde ni ukuri? Ntawe. Imana niyo mwazanye mu rushako, uri mu kugira ubwoba bw'iki? Niyo divorce ku munsi ajya divorce abantu 1000, ujya uvuga ngo nimba Imana ariyo yanzanye muri ruriya rugo, tuzasazana. Niba abana b'abahungu n'abakobwa barimo kuja mu biyobyabwenge, wowe uvuga ngo nimba Imana ya Isirayeli ikinyishimiye, ni ukuri ko Imana ibiyobyabwenge ntibizagera mu bana baje. Zose ibyo bishoboka mwizera, kandi kwizera kungana n'akabuto ka sinapi. Mana we, ushobora kutazodusaba ibihambaye kugira ngo dukore ibikomeye, udusaba ibyoroheje kugira ngo uduhe ibikomeye.
kubimenya nibwo buzima fitama oranashira kubimenya ko uri kumwe n'Imana ya Isirayeli nibwo buzima kandi bijya bitanga amahoro. Nimba Uwiteka atwishimiye ni ukuri kw'Imana tuzagera muri kiriya gihugu. Icya kabiri ngo tuzabarya nk'imitsima. Abantu bari hano mukunda akawunga ni bande? Muzamura ibiganza nanjye mbarimo kuko nyirya kuva mu kwa mbere kugeza mu kwa 12. Ego cyane inagari waba ari izo nzimana. Yagiye kubabwira arababwira ngo nimba Imana itwishimiye alarme, nimba Imana itwishimiye Foursquare ngo tuzabarya imitsima kandi umutsima ntugira formule ntugira protocole, waba uturuka hasi waba uturuka hejuru aho uturutse hose uzurye. Mu yandi magambo yarabarangije, yaravuze ko atari abanyembaraga ari abanyantegeke kandi none bashobora kuba bari bameze nk'akawunga kuko burure rimwe na rimwe biyimize ishobora kukunika, ariko kawunga ntigira ikibazo. Rero bicaranye ngo nimba Imana itwishimira ibyaduhingaga tuzabikandagira kuko tukandagira imitsima. Haranira kwishimirwa n'Imana ya Isirayeli, haranira kugendana n'Imana ya Isirayeli. Nimba Imana irimo kutwishimira nta misozi nta n'inyanja kabisa yabusumu kandi w'Imana n'ubuzima nta misozi nta n'inyanja yabusumu kandi w'Imana n'ubuzima nta misozi nta n'inyanja kugira ngo ikugirire neza. Arababwira ngo nimba Imana irimo kutwishimira gusa iyo mwete kasi tuzabarya tuzabamanyagura tuzabakandagira tuzakinjiramo konda isoko Imana itwishimira. Iryo teraniro ryumvise ayo magambo ngo bahita batangira gutora amabuye kugira ngo babatere babice. Kubera iki? Babazaniye amakuru atandukanye n'ay'abantu 10 bari bamaze kubabwira. Wari uzi ko amakuru y'Imana akenshi agira abafana bake? Amakuru y'Imana agira abafana bake, kandi impamvu agira bake nuko Imana idusaba kwizera, kabiri ikadusaba gusenga, gatatu ikadusaba kwiyiriza. Ntizipfa kuvuga, ntizipfa no kuvugavuga. Bagitera amabuye ngo babatere. Mose arahaguruka na Aroni
iryo teraniro ryose ry'abo bantu bari bagiye kubatera amabuye ndetse n'abantu 10 bari bababwiye amakuru y'icyamugongo. Wari uzi ko batigeze bagera mu gihugu cy'amasezerano? Umva nkubwire iri jambo, Imana igiduha amasezerano twese, ariko iziyasohoreza abantu bafite kwizera kabiri kandi bahagaze ku cyo Imana yavuze gatatu, kandi bazi ko kwizera ariyo maboko ajya agenda mu bubiko bw'Imana iri mu ijuru akatuzanira ibidukwiriye. Nimba Imana ya Isirayeli ikwishimiye muri uyu mwaka, ni ukuri ndakurahiriye ntabwo izobuza Imana kugukorera. Imana igira urukundo, kandi Imana ikunda ubwoko bwayo. Imana igihagarara ku cyo yavuze, ariko Imana ni Imana yanga icyaha. Ari muzi ko bahaguruka bose bari bazi ko bagiye i Kanani, hagezeyo bangahe? Kubera iki? Imana niwe yishimiye teraniro. Abantu b'Imana tukigirirwa amahirwe yo guterana tungana gutya, turi urubyiruko, abagore n'abagabo, abana batoya, urubyiruko rw'abahungu n'abakobwa. Mureke Imana itwishimire. Ibyo tuyisaba ni ukuri, ni inyungu zacu, kuko ese ubundi Imana ikeneye imodoka, Imana ikeneye inzu, Imana ikeneye viza wije. Wari uzi ko ahantu honyine Imana ikigera ikishima ikanezerwa ari mu mutima w'umuntu. Aho jewe disi nawe turimo duharanira kugera muri Amerika, Imana yo igaharanira kuba mu mutima wanjye n'uwawe. Niba Uwiteka kwishimira, ni ukuri uzagerayo. Tugiye kugera mu kwezi kwa karindwi, tekereze ibintu byose wabwiye Imana, kandi naje ndabifite. Imana niyo kwizerwa ibihe byose, ariko njye nawe turabo kwizerwa. Imana nta kijya kinanira, kubera ko yitwa ishobora byose, ariko njye nawe tuyishiraho imitaka. Imana ni igica inzira mu nyanja imeze nk'iriya Pacifique, abantu bajya bagendaho amasaha n'amasaha, ariko Imana kubera kuko ariyo kwizerwa ku cyo yavuze, ikanyuza umuhanda ubwoko bwayo bukambuka. Imana ni igisezerano, abana bagatwita bakazara. Imana ni igizura ibintu bimeze nk'ibyapfuye bikongera bikagira ishusho, ukabibona. Imana ni Imana igitabara no mu gihe twabuze ibisubizo. Usumwe wari yaje imbere ya Elisa, bami ba kabiri igice cya kane niba byibutse neza, abwira umugaragu w'Imana ngo umugaragu w'Imana ije imbere yawe, mfite ikibazo kiremereye umutima. Kubera iki? Umugabo wanje ari umugaragu wawe, mwakoranye igihe kirekire uyu murimo, yarapfuye. Amaze gupfa, abanyamadeni disi ntibagira amarangamutima. Umuntu wafatiye ideni, niyo mpamvu nubona ugurije umuntu amafaranga
uzakora ibishoboka byose kugira ngo umwishure, naho nutamwishyura abajama bawe bose azababwira ko yakugurije ukamwambura. Kandi twaza dutambuka hano wasirimba akagira ngo kuriya karasirimba ariko yanyambuye 100,000. Buriya karaja mu ivugabutumwa ariko afite amafaranga yajyaniye. Ideni disi rizari kwambura icyubahiro aho wari ufite icyubahiro, rizari kumara icyizere mu bantu kandi wagaragaje icyizere. Aramubwira ngo none unyishyuza yaje kandi ntiyitaye ko maze gushingura umugabo waje. Asanze ntacyo yibitseho. Mvuye mu kiriyo, icya mbere twari abakene, icya kabiri yewe n'imiryango ntacyo yamariye. Yasabye ikintu kimwe, kumuha abana 2 sigaranye kugira ngo aje kubagira imbatazi. Babyeyi muri hano wapfakaye, umugabo aragusize ari wari utezeho byose, agusigiye imyenda kabiri, noneho n'abana bakagombye kwicarana mukajya mumarana irungu. Abo yafatiye imyenda kiragize amarangamutima byibuze neza ngo bavuge ngo umugabo yagiye, reka tuje kumubaza ingana zose ayishuri, bagahita bafata umwanzuro wo kukujana abana 2 wari ufite. Wongera agahinda kangana iki? Bibiliya yarazanditse byose bijya bishobokera umuntu ugira kwizera. Mureke tugire kwizera, twakire kwizera. Ibyo dukeneye, ibyo dukeneye abantu batadukorera, iriya Mana yo mu ijuru igirema ibitagira ishusho bikagira ishusho, ikibiduha. Umugaragu w'Imana nje kukubwira ijambo rya nyuma nk'umuntu wakoranye nawe, umuntu mwabanye mu Banaziri, mwabanye muri Joyous Melody, mwabanye muri Ararume, mwabanye muri Foursquare, mwabanye none gira icyubahiro. Muzi ikintu umugaragu w'Imana yaramubwiye ngo mubyeyi mwiza, niba ufite uje kumbwira ngo ngire icyo kumarira wowe ubwawe wibitse wiki. Ndamaze tugira ijambo rikomeye, arimo tuguhamya ko uriya mukobwa we utabarutse. Yaratubwiye ngo yararimo atubwira imbaraga z'itorero. Yaratubwiye ngo iyo ndaje kugira itorero ubu ndambaye izisimba mpari n'abariya bantu. Arimo atubwira ijambo rimwe, aratubwira ngo mw'abantu mwe ngo ujye ugira ahantu ugenda mu nguni wowe n'Imana usunike ikibazo cyawe ubwire Imana, muje mu nguni utangire uyibutse ibyo wowe ujye uyikorera. Iriya Mana ishobora byose, iyo wayifatiye ahantu ugatangira kuyibwira ngo Mana ibuka za repetisiyo nyakunda kujaho, nuriye moto cyangwa adafite ayo moto, Mana ibuka amasengesho y'urusengero uriya murimo, Mana ibuka ingene ndatanga amaturo n'ibyacu, Mana ibuka ingene ndafasha abakene n'abapfakazi, Mana icyo ngicyo Imana iragikunda. Aramubwira ngo ufite iki wa mugore we? Yamusubije ijambo rimwe, aramubwira ngo umugaragu wawe ni ukuri ntacyo yibitse, ariko mfite udutonyanga duke tw'amavuta nitwo nsigaranye. Aramubwira ngo utwo nyine, utwo nudushiraho kwizera Imana iragira icyo ikora. Utwo widusuzugura upfa kuba n'utwo wibitse, utwo duke zose bijya bishobokera umuntu ugira kwizera. Elisa aramubwira ngo ndakubwira ikintu kimwe, icya mbere jya mu baturanyi, icya kabiri utira ibintu, icya gatatu byinshi. Ese abantu b'Imana buriya yaramubwiye ngo aje gutira, kandi yaramubwiye ngo asigaranye udutonyanga, yaramugerageje. Oja gutakira umuntu ufite ikibazo hanyuma akakubwira ngo icyo kibazo ni wowe nyine ufite igisubizo cyacu.
erega twibitsemo ibisubizo dushaka ko Imana idukorera. Ibyo dukeneye ko Imana idukorera biri muri twebwe. Umugore yumva ijwi ry'umuhanuzi aragenda, batangira gutuma abana ngo mugende muje mu baturanyi mutire ibintu kandi byinshi. Abana nabo baramwumvira. Imbaraga zo kwizera, baratira. Ese buriya iyo yageraga mu nzu y'umuturanyi akamubwira ngo dutize amase yawe nini, yarababwiraga ngo bagiye kuyikoza iki? Tugiye kuyishyiramo amavuta ayahe? Dutize ya ngungura yawe, mugiye kuyikoza iki? Tugiye kuyishyiramo amavuta. Kwizera. Bibiliya ikivuga ngo baragiye baratira mu baturanyi, barangije gutira bakora iki? Ngo binjira mu nzu n'abana babo. Mwababyeyi mwe mureke babwirire ijambo rikomeye. Niba uba mu rugo rwawe utagira amateraniro n'umuryango wawe, ni ukuri ko Imana hari ibyo utazoshobora. Niba amateraniro yawe ari aya Alarme n'aya Foursquare n'ayo muri Karuvali n'aya Zayoni n'aya Restoration, ayo ngayo hari atazokugeza. Amateraniro azagira icyo akumarira n'ayawe n'umuryango wawe. Erega hari aho tuza tugera itorero ntituribona, ariko umuryango tukawubona. Arinjira n'abana be babiri, hanyuma ahamagara Imana ya Isirayeli. Afata duke dusigaye ku buryo bwo turebaga ntutubone, ariko mu buryo bwo kwizera. Yizera ko iyo abivuze ishobora byose. Afata kwa kwizera kungana n'akabuto, arakuzana ngiye kutugerageza ndebe. Wa mubyeyi akazaje ku kibindi ngo yasuka kikuzura, akaja ku cya kabiri agasuka kikuzura, akaja ngo arasuka, abwira abana biwe ngo ibindi biri he? Abana biwe baramubwira ngo mama, ibyo twatiriye byose byarangiye. Muri wa mwana asutse mu cyaro amavuta arakama. Kwizera kujya kudufukurira iriba ry'umugisha aho abandi barira twebwe. Kwizera kujya kurema ishusho y'ibitagaragara bikagaragara mu isi y'abareba bakabibona. Umubyeyi Disi wari umaze guhura n'ikibazo gikomeye, ngo agasubira ku mukozi w'Imana aramubwira ngo biga wambwiye yashizemo kwizera ndabikora, byakoze. Ngo rero uwo mwegeranye ngo reka bizabyemera iyo twabishizemo kwizera. Iyo tubiteremo kwizera bijya bikunda. Kanseri ziza zikira abaganga babinaniwe, ingumba zikabyara bababwiye ngo ntibizoshoboka, matrise zikongera zikarema barakubwiye ngo matrise yawe ntishobora gutwita. Indwara zigakira, abana bakiga bakaminuza utagira akazi. Icyo bishobokera uwizera. Ukambara ukaberwa utagira akazi. Arangije gusuka mu cyanyuma birimbana. Bimaze kwibana, umugaragu w'Imana aramubwira ngo muvyeyi mwiza, haguruka utore urugendo ugende ugurisha aya mavuta, hanyuma uje guhamagara wa wundi nyiri imyenda umubwire ngo ngwino kw'ishuri, ngwino kw'ishuri. Zose bijya bishoboka umuntu ugera kw'isara. Twishwe no kubura kwizera, naho ubundi ivy'Imana yavuze byose n'ivyanje n'ivyawe, ariko kubera logike
no kubishakira mu bantu no kubanza ukaza uja gusenga ariko urimo uvuga ngo buriya ngo Imana iranyura muri mama Bishop kera wabyishe sigarana Imana ya Isirayeli ninyuramo inyuremo ariko atari bo wajerekereje sigaranye Imana irahamya neza ko uyu mubyeyi yasigaranye n'abana be n'Imana ya Isirayeli abana baragiye cyangwa ntibagiye Imana yaduhamagaye iyi twizeye iyi niyo kwizerwa ibihe byose tujya gusenga rya rindi ryageze mu buzima bwa Ana rikazana Samweli rya rindi ryageze mu nda ya Sara rikazanamo Isaka rya rindi ryageze mu Banyesirayeli bagiye gutata 10 bakazana amakuru y'incamugongo bagasigara babiri bahamije ukuri bakambuka mu masezerano rya rindi ryatumye indaya itaragiraga amasezerano yije mu banyamasezerano iyo niyo tugiye kubwira iyo niyo data kabisa subiramo yego iyo niyo data kabisa nakubonye Yesu ariko twarakubonye iyo niyo data iyo atabaye bariya nawe yo gutabara muri uyu mugoroba